Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuza na si tugeze mu mwanya mwiza umwanya wo kumva ijambo ry'Imana nkuko tubimenyereye ni umwanya dukunda, ni umwanya twubaha, ni umwanya w'ingirakamaro mu materaniro kubera ko mu materaniro haberamo byinshi kandi byiza haba umunezero iyo twaje mu nzu y'Imana nk'uku n'umugisha mujye mubyishimira mujye mubikunda kuko bitanga umunezero kandi ni na ngombwa Imana irabikunda Imana ikunda ko tuza mu materaniro Imana ikunda ko tuza kuyihimbaza Imana ikunda ko duhura nk'uku birayinezeza rero natwe bijye bidushimisha uyu mwanya mwiza tugezemo rero wo kumva ijambo ry'Imana ni umwanya Imana ivugana natwe ni umwanya Imana ivugana natwe uko tuba twavuze Imana rero igiye kuvuga mbere yo kwinjira mu ijambo ry'Imana nawe uyu munsi reka tubanze dusenge Mana turagushima uyu mwanya mwiza utugejejemo uyu ni umwanya ukomeye ni umwanya twubaha umwanya w'ijambo ryawe Mana uratwungura ndingize cyane kugira ngo abari wuvuga Mana abari wuvuga ngembe igikoresho gusa nce bugufi icyubahiro kibi cyawe Mana ijambo dutegura uyu munsi rero ryubaka imitima yacu twebwe turi hano mu rusengero ndetse n'abazarikurikira kuri Kwizera Yesu TV nabo rizabafashe kandi rizabungure ibi byose mwami bijye biberaho kugira ngo dukomeze guha izina ryawe icyubahiro urakoze rero njyewe nciye bugufi ntabari njye ahubwo izina ryawe ryo rishyirwa hejuru ngaho tuguhaye umwanya wa mbere ganza kandi utegeke uvuge natwe twumve kandi twumvire izina ryawe rishyirwa hejuru byose tubisabye mu izina rya Yesu amen ijambo rero nahawe uyu munsi ni ijambo dusoma mu rwandiko Paul yandikiye Tito igice ni icya kabiri turahera ku murongo wa 11 tugende tugeze ku murongo wa 15 reka tuhasome mu izina rya Yesu umutwe w'amagambo haranditse ngo ubuntu bukiza bugaragarira abantu bose ubwari bwo kuko ubuntu bw'Imana buzanira abantu bose agakiza bwabonetse butwigisha kureka kutubaha Imana n'irari ry'iby'isi bukatwigisha kujya twirinda dukiranuka twubaha Imana mu gihe cya none dutegereje ibyiringiro by'umugisha ari byo kuzaboneka ku bwiza bwa Yesu Kristo ari we Mana yacu ikomeye n'umukiza watwitangiriye kugira ngo aducungure mu bugome bwose kandi yuhagirira abantu kugira ngo babe ubwoko bwe bwite kugira ishyaka ry'imirimo myiza ujye uvuga ibyo kandi ubibahugure ubahana nk'ufite ubutware bwose ntihakagire ugusuzugura Imana ishimwe uyu ni umukozi w'Imana Pawulo yari arimo abwira ati Tito urumva yari umwana we mu gakiza kimwe na Timoteo yarabakundaga cyane kandi yarabahuguraga kugira ngo babashe guhagarara mu nshingano neza yari arimo abahugurira gukora umurimo w'Imana neza kubihagararamo neza ikintu cya mbere yababwiraga ati mu byo mukora byose mujye mu bicyitegererezo ingeso zanyu ntizikabeho umugayo kugira ngo ibyo muvuga bigire umumaro mugomba kuba icyitegererezo mu mikorere mu mivugire mu migendere mugomba kuba icyitegererezo iki nicyo kintu yababwiraga cyane none akabigisha rero guhugura abantu mu ngeri zabo mu byiciro byabo rero Tito yaramukundaga cyane muribuka ko yamubwiye ati icyatumye nkusiga icyereti ni ukugira ngo utunganye ibyasigaye bidatunganye urumva ko Pawulo yakoraga umurimo ukomeye cyane
naneho akareba imbere akareba n'igihe azaba atakiriho akavuga ati bya byose ndimo ndakura ikindi ndarengana ndatotezwa buri kanya anytime nshobora no gupfa ariko nibura akavuga ati naho napfa ariko nibura nsige abandi mu murimo naberetse icyo gukora urumva ko yari afite vision nziza Pawulo ntabwo yitekerezagaho gusa ngo yumve ko ari wako ahubwo yaravugaga ati ntanakiriho abandi bazakomeze kandi hirya no hino nyine akagenda ashyiraho abakozi kandi akabahugura aha rero yari amabwira Tito amubwira ati ubuntu bukiza bugaragarira abantu bose ugaribwo ati ibyo agomba nyine kubwira abantu ati kuko ubuntu bw'Imana buzanira abantu bose agakiza bwarabonetse utwigisha kureka kutubaha Imana n'irari ry'iby'isi ubuntu bwarabonetse agakiza karabonetse Yesu yamaze gupfa ku bwacu yaduhaye agakiza karabonetse yubwira abantu ko agakiza kabonetse abagakeneye bose abagashaka abarusha n'abaremerewe agakiza karabonetse twagahawe ku buntu Yesu yadupfiriye ku buntu Yesu yaritanze nta kiguza dusabye gakiza karabonetse abagakeneye gakiza karabonetse gatangirwa ubuntu Imana idufashe cyane kandi ngo ubwo buntu butwigisha kureka kutubaha Imana n'irari ry'iby'isi ni ukuvuga ngo nubwo twabonye agakiza ku buntu ariko agakiza katwigisha kubaha Imana na agakiza katuganisha mu kubaha Imana no kwirinda irari ry'iby'isi ubwo buntu butwigisha kujya twirinda dukiranuka kubaha Imana mu gihe cya none bene data turasabwa kubaha Imana mu gihe cya none turasabwa kwirinda ibyaha kwirinda ibibi kugerageza gukiranuka ni ukuvuga ngo nubwo twagiriwe ubuntu nubwo twahagakiza ku buntu nubwo twacunguwe ariko ubwo buntu twagiriwe ni ubudusunikira kubaha Imana by'ukuri kwirinda muri byose kugerageza gukiranuka kwegera Imana kurushaho gukorera Imana kurangwa n'imirimo myiza hano babivuze ngo muri iki gihe cya none dutegereje ibyiringiro by'umugisha ari byo kuzaboneka k'ubwiza bwa Yesu Kristo ariwe Mana yacu ikomeye n'umukiza watwitangiriye kugira ngo aducungure ubugome bwose kandi yuhagirira abantu kugira ngo babe ubwoko bwe bwite bugira ishyaka ry'imirimo myiza ubwoko bw'Imana bugira ishyaka ry'imirimo myiza Yesu yaraducunguye amena amaraso ye ku bwacu kugira ngo atubature mu bugome ubugome bwose buveho abantu bagira imitima myiza itarimo ubugome umuntu agira umutima urangwa n'urukundo umutima urangwa n'ishyaka ry'ibyiza ako niko agakiza twahawe ku buntu bene data dusobanukirwa aha hantu ntabwo wavuga ngo urakishijwe kandi uri umugome Yesu yatubatuye mu bugome yadukuye mu byaha niba muri wewe harimo ikintu cy'ubugome niba muri wewe harimo ikintu cyo kuba wahemuka niba muri wewe harimo ikintu cyo kwangana tangire wibaze mu gakiza kawe nyene data Yesu yaratubatuye ngo tuve mu bugome dukundane dukunde bene data bantu bareke amashari bantu bareke inzangano bantu bakiranuke bantu bakundane bantu bakore imirimo myiza bantu bafashanye bantu bubahane Imana idufashe cyane ako niko agakiza twahawe ubwo niko abantu twagiriwe hari abantu rero babivangavanga akumva birimo kandi atabirimo Imana idusobanurire Imana itugirire neza
kugira ishyaka ryo gukora imirimo myiza. Imirimo myiza irahari ngo tuyikore, irahari pe. Tuyifatanye no gusenga. Gusenga, gukiranuka, kugira imirimo myiza biragendana. Kururangwa n'urukundo biragendana, ntabwo bisigana. Ntabwo wakora kimwe ngo ureke ikindi, woya. Bikore byose, irinde, kiranuka, gira imirimo myiza, gira urukundo, senga ubudasiba. Byose biragendana. Nibyo bigomba kuturanga mu mibereho yacu ya buri munsi. Ngo dutegereje ibyiringiro by'umugisha. Dutegereje kuzahishurwa ku mwami wacu Yesu Kristo. Ngo niwe mana yacu ikomeye n'umukiza wacu. Tukimutegereje. Tumutegereje twirinda dukora ibyiza. Turangwa n'urukundo. Nta bugome burangwa muri twe. Hey, buntu twahawe. Kuramo ubugome bwose, ubugome bugahunga. Uri umuntu mwiza, umuntu wo kwiringirwa. Imana idusobanurire. Dutegereje Yesu, dutegereje kugaruka kwe, dutegereje kwaza kujyana itorero. Ariko ngo tumutegereje twirinda. Turabagwa neza, turabo kwiringirwa. Ibi rero nibyo Pawulo yabwiraga Tito ati ingibyo iyo izo neza nyigisho nzima ubundi. Butumwa bwiza bushingiye aho ngaho kubwira abantu kuva mu byaha. Yesu niko yavuze, nuko mugende mu mahanga yose mubwiriza abantu kwihana ibyaha. Abazemeye mubabatize. Ubwo ni bwo butumwa bwiza. Kubwiriza abantu gukiranuka, kureka ibyaha, kureka ubugome, kwirinda, gukora imirimo myiza. Ubwo ni bwo butumwa bwiza Yesu yaduhaye. Nta bindi. Ni bwo butumwa bwiza kumwamamaza, kwamamaza umurimo yakoze, ko yaduhaye agakiza ku buntu, kandi bukavuga ubwo buntu icyo bumara, budukura mu bugome, bukadukura mu bubata bwa Satani, bukatugira biringirwa, bakora imirimo myiza, barangwa n'urukundo. Ubwo butumwa bwiza. Imana idufashe cyane. Pawulo abwira Tito ati, ujye uvuga ibyo kandi ubibahugure, ubahana nk'ufite ubutware rwose, ntihakagire ugusuzugura. Pawulo yari azi ibanga ry'ubutumwa bwiza. Jya ubabwira ibyo, ubibahugurire, babwire kureka ibyaha, babwire kureka ubugome, ubibabwire, ubabwire ko ubuntu twahawe ari ubutubatura, bukaturinda ibyaha, tukirinda, tugakiranuka, tugakora imirimo myiza, tukarangwa n'urukundo. Igisha abantu ibyo kandi bivuga ufite ubutware rwose. Ufite ubutware rwose kuko ni inyigisho nzima. Ntukagire ubwoba, jya ubivuga ufite amanga, kuko niyo misiyo twahawe. Bwira abantu bareke ibibi, abantu nibave mu bibi. Izo nizo nyigisho Yesu yadusigiye. Kandi abwira Tito ati, jya ubibabwira ufite ubutware rwose, ntihakagire ugusuzugura. Bene data, ntimugasuzugura ijambo ry'Imana, ntimugasuzugura abagezeho ubutumwa bwiza, kubera ko aha niho inshingano ziri, gukorera Imana, kuvuga ubutumwa bwiza. Abavuga ubutumwa bwiza rero nabo kubahwa. Tito yari akiri mutoya, ariko Pawulo aravuga ati ntihakagire ugusuzugura. Wowe jya ubivuga ushize amanga, yewe n'umwuka wera. Bene data, tujye twubaha tugezeho ijambo ry'Imana, tubakunde, tubashyigikire, kubera ko ni umurimo mwiza. Uyu ni Pawulo rero yarakoze, kandi akora umurimo ukomeye, kandi abona ko n'igihe azaba atakiriho hari abandi bazasigara bawukora. Turashima Imana ko ubutumwa bwiza buvugwa ku isi hose. Turashima Imana ko bugenda bwamamara. Turashima Imana ko igenda ihamagara abantu bayikorera rwose pe. Bayowe n'umwuka w'Imana barahari. Nubwo umwanzi agenda abesha benshi babinangira badashaka kumva ubutumwa bwiza, akagenda banangira adashaka ko bumva abakozi b'Imana, adashaka ko babubaha, hari ababapinga, hari ababasebya, ariko baba bari mu nshingano. Yesu yaduhaye misiyo yo kumuvuga neza, yo kwamamaza imirimo yakoze. Tugomba kubikora kandi twishimye,
tukagera ikirenge mu cya Pawulo tukumvira impuguro ze ukuye bwiraga ba Timoteyo abwira ba Tito niko atubwira niko ni twebwe ubu ngubu turiho ni twebwe turi kubwirwa ko tugomba kuvuga ubutumwa bwiza twirinda natwe tubyitegererezo tuwe n'umuka wera bene data Imana baho umugisha gukurikira ijambo ry'Imana kandi n'ukuri ijambo ry'Imana ni ko kuri kandi iyo tumenye ukuri kuri kuratubatura reka dusenge Mana turagushimye kubwo ijambo ryiza utubwiye iri jambo rirakomeye buntu buduhagakiza bwarabonetse kandi butwigisha kwirinda ibibi kwirinda ibibi kwirinda ubugome kwirinda ibyaha bukadukangura gukora imirimo myiza yo guhesha Imana yacu icyubahiro dushoboze Mana mwuka wera twigice gukora neza mwuka wera tuyobore kandi natwe twumvire abazumva ubutumwa rero bazafashwe nabwo kandi bazafata ingamba zo kugendera mu gakiza by'ukuri no guhesha izina ryawe icyubahiro urakoze Mana ngaho ubutumwa bwawe bukomeze bwamamara ku isi hose byose tubisabye mu izina rya Yesu amen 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 Yesu niwe shuti yawe